Ubugabo bwiza ni imyifatire ikubiyemo imico nko kwishyira mu mwanya w'abandi, ubunyangamugayo n'ubwenge bw'amarangamutima. Ibi bikubiyemo kwiyubaha no kubaha abandi ndetse no guteza imbere umubano mwiza ushingiye ku kuganira neza no kumva abandi. Mu rwego rwo kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina, RWAMREC ishyira mu bikorwa gahunda nyinshi, harimo n'imyitozo ifasha guhindura imyumvire n'inyigisho ziyobora abahugurwa kubanza guhinduka bo ubwabo binyuze mu myitozo, ibiganiro no kwitekerezaho. N'urugendo bigiramo kwishimira ubudasa, kandi abagabo bashishikarizwa kuba abafatanyabikorwa mu guteza imbere uburinganire n'ubwuzuzanye, bityo bikagira uruhare mu mibanire myiza n'iterambere ry'igihugu muri rusange.